Kigwari nawe ukajya hejuru. Ese wumva nta soni? Ese wumva nta soni iyo uri kumwe nanjye? Si ubwo wumva nta soni? Ese wumva nta soni? Ese wumva nta soni kuba ugikompeta nanjye? Wumva nta soni? Ese wumva nta soni? Ese wumva nta soni? Akabura ntikaboneke, ninde ko mwamenye benshi? Jye mumfata nkande? Jye ndi fande, sindi ngoro kante tiwaye w'u Rwanda, ntiwarwana nanjye, nzanye revolution, reka murasona. Amakuru se musasa? Cyabura nta kibazo, ubuzima buragenda. Abakiriya bari kuboneka se? Abakiriya baraboneka, nigenda ku moto nimero wanjye. Okay, njye rero banyita Torosi. Nkaba nturutse mu kigo cy'imisoro n'amahoro, nkaba nshinzwe ishami ry'abakozi. None se ubu buzima ubamo ubona bugushimishije mwa? Cya ubuzima mbayemo nyine ni uguhereza abakiriya, abakubita izo mitiyu, ntabirenze. Ni ukuvuga ngo rero turi gushaka abakozi, kandi buri mukozi azajya ahembwa amafaranga 800,000. Ibyo zo nta kibazo pe, no mu bushomeri bukaze mbonye ako kazi byaba ari byiza. Okay, uwo ngo wowe nushaka kuba, ariko akazi wakabonye rwose. Ahubwo rero hari umuntu twari twazanye, nawe yagiye kureba undi muntu bamwoherejeho ngo aze kumureba hano mu isentere yanyu, unije kuri telefone yawe. Yawe yawe yagiye? Nyange dore ngiye, ariko amayinite yanshiranye. Yashiranye? Ako ntarebe aka kazi nizere ko kari. Ntiza muhamagare rwose, ngiye mubwire ko ubundi umuntu twari tuje gushaka twamubonye, ni Gira minisiteri vuba itwohereje. nyine, gira vuba, ariko nawe wihuta ngo uri kunyamukwa abandi. Akasi urabona nagahemukira umuntu araguha akazi k'400,000. Ntarebe, gira vuba. No. Oh! Yes! Bariya bantu rero baranyizeye, bagira ngo rwose njye ndi umukozi wo muri minisiteri ya he? Ngiye nkora muri minisiteri yo kwiba. Akadakarashe, akadakarashe. Iyi kofi ndabona irimo n'amafaranga najya kurira, kagende ahubwo njye gushaka umuntu umwe uri bumpereza agatike, ubundi nitahire. Ibindi birenze. What the fuck? Amikoro, amikoro, kwifunga bisaba amikoro, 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 byose bidusaba amikoro, amikoro, benshi twabaye abacancuro bitewe no kubura amikoro, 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 kwifunga bisaba amikoro, amikoro, amikoro. Turabafasha imiti dufite imirama y'imyaka, turabafasha. Hano niho kwa Vedaste mbese? Okay, nuvuga ngo njyewe nitwa Torose tu. Nkaba nturutse ahantu bita Nyumbani. Nkaba nturutse mu kigo cy'ubucuruzi. Gicuruza ibintu by'imirama, amafumbire n'imiti byose. Tukaba twaje rero kugira ngo tuganire ku mikorere yanyu, uko mukora. Hari n'abandi twari tuzanye ariko bo basigaye. Niwe mukuru wa company bavuze kuri radiyo baje bamamaza? Ni njyewe ushaka wundi. No. Boss rero, kuvuga ngo ngiye hari akabazo mfite. Urabona iyi telefone mfite ni iya mugenzi wanjye, sibyo? Kuvuga ngo wagiye hano hirya, ariko yagize ikibazo, yagiye kurira ahantu nyine ata amafaranga, ariko twaguhaye akazi nawe k'800,000. Kuvuga ngo waje kukegukana, uri buze kugakora. Ubwo niba ufite 10,000 aho ngaho bimpaye, ndebe ko nayamujyanira ahantu ari nyine, arebe ko yahava, yagize akabazo. Mu kanya ndaje tubivugane neza. No. 800,000. Yeah. No. Cyumva rero man, uriya muntu amaze kunduburira aka kanya, andwariye agafone, ariko nimufataho n'ugutwi ndakurumva. Uriya muntu uramurenganya man, umuntu ukora muri company muri Ndamurenganya, buretse urabibona. Serious? Ahubwo ushaka wakeka tukajya kumureba, kuko mbese umwe wari icyo umuhaye? Muhaye 10,000 man, ngo hari akazi yambaye. Angahe? 400. Angahe? 10,000. Mana yanjye, 10,000 yose? No. Nanjye twariye agatelefone. Utwara agatelefone. Ndakakwambura da. Man, uriya muntu ndamuzi neza cyane man, kandi maze iminsi ndi kumva inkuru z'ibisambo. Uretse mvune ngwere. Merengango, bigisa magengo, budakiri peso, kila kitu peso. Benegango, bene benegango, benegango, bene benegango, benegango, bigisa magengo, budakiri peso, kila kitu peso. Ese man, ko muri kwita man? Sha, reka reka mwana, hariya haruguru hari urujama runduburiye phone, mva yose yose rurayijanye, yaba na mikoro yose. Hano umuginga nzanze kuduka, ndwaye 10,000. Uzi ko nanjye umuginga muhaye inzoga muri kabari, akaba agiye atanyishyuye man, kandi azinywereye ubusa? No. Mama we, urwo rujama ninde ufataho ndaza kurura. Si igitiga cambaye man ishati y'amakarukaro? Umva nanjye kirani papa man arakinuma. Nossa, mano, dushaka wa mupeki wambaye ishati y'umutuku. Ni hariya. K6 badawe ni mukuru, bado ndi mubi wa kari. Benegango, bene benegango, benegango, bene benegango, benegango, bigisa magengo, budakiri peso, kila kitu peso. Benegango, bene benegango, benegango, bene benegango. Ibi ngibi birahagije, ariko reka mpamagare umuntu umwe uri bunyitabe. Alo, bakwita nde man? Umva, ndi kugushaka ngaha man, nsange hano ku rusengero, ndamukeneye byihutirwa. Barapanga kudusenya ariko ntacyo bazageraho. My nigga alani hafi biliyoni nkandagire hasi, urekane n'abafata ibyatsi TNF ngabukwasi pesi nyinshi nk'abarwasi street bakanyita boss, hometown tugatuza, stitches zigatuza. Man rero, kano gafone kawe untize, dore hari bagenzi banjye babiri basigaye inyuma nyine, ndagira ngo mbahamagare ndebe ko ndi bubabone, sibyo? No. Guys, nyine ntaho nari. Dukorera Sambusa Comedy. Kora subscribe. Yo, ntibanyita Torose, abamwina muri Sambusa Comedy. Turabashimira kuba mudukurikira. Kanda hano urebe video y'ubutaha, cyangwa ukanda ahangaha ukore subscribe. Murakoze cyane.